tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva ye tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe imbaraga z'ibitekerezo. Ikiganiro giteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Nyagasani, urakoze kubw'uburinzi bwawe bwabanye natwe, tukaba twongeye guhurira kuri uyu murongo w'iyi radio. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Data, tugiye kuganira uburyo kugira intekerezo nziza bidufasha kuba muri ubu buzima neza, dutegura ubw'ahazaza. Ndagusaba rero ngo buri mwana wawe umuhe gutekereza neza, bityo abashe gutegura ahazaza he, maze vuba bidatinze ubwo ugiye kwerekanwa tuzabashe kuba mu mubare w'abazima ingoma yawe. Mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Shafura ibikagutera ubuhumyi sanga Yesu ni umenya iherezo mwitangiriro niwe nzira niwe kuri niwe bugingo niwe mucyo ntibugize intimbaza imitima niutanga Abanyarwanda bari babizi kuko baravugaga ngo ahari umutima hashyirwa imbaraga, ahari intekerezo zawe ukora uko ushoboye ngo ugere ku cyo wifuza cyangwa utekereza kugeraho. Abakinnyi b'imikino ngororangingo abo twita abatleti bo bavuga ko kugira ngo utsinde ibanga atari imyitozo myinshi, ahubwo ni ukubanza ukabishyira mu mutwe ko ugomba gutsinda. Ndetse n'uburyo tubaho, uko twitwara, uko amarangamutima yacu agaragara, byose biterwa n'intekerezo zacu. Aho twaziganishije niyo mpamvu nashatse ko tuganira ku mbaraga z'intekerezo cyangwa z'ibitekerezo byacu, kuko nizo zitwerekeza aho tujya kandi zikaba zatugira abo turi bo. Iyo zibaye nziza zituganisha heza, kandi iyo zibaye mbi zitujyana ahabi. Kanguhe ingero zifatika kugira ngo wumve imbaraga z'intekerezo. Hari umugabo watemberaga abona ahantu heza hari ubutaka hagaragara neza, hafi y'umuhanda, hafi y'amazi n'amashanyarazi, ndetse hari n'agasantere k'ubucuruzi aho hafi, kandi abona aho hantu ari heza ku buryo wahagura ikibanza bitamurushya kucyubakamo inzu, kuko hasaga nk'ahatunganyije, hari hasaga nk'aho asize hasigirije ku buryo ubona haringaniye. Abonye ibyo byose bimutera gutekereza kuba yabaza uko ibiciro by'ibibanza byaho bihagaze. Arabaza maze asanga bidakanganye, maze ahita atekereza kuba yahagura akahubakamo inzu, kuko yabonaga yayikuramo inyungu, kuko yabonaga iri ku muhanda hafi y'ibikorwa remezo byose ndetse no hafi ya santere y'ubucuruzi, kuburyo yabonaga iyo nzu aramutse yubatsemo aho ngaho bitamurushya kandi no kuyubaka bitamuhenda, kuko ahantu haringaniye neza ntibyamusaba amafaranga menshi yo kubanza kuringaniza aho agiye kuyubaka. Igitekerezo kimuzamo gutyo. Ageze mu rugo akomeza gutekereza hahana, ndetse atangira gutekereza uko inzu izaba imeze.
atekereza nuko ashobora kujya kuyiruhukiramo ari mu satana yikodesheje ndetse yibaza nuko kuyikodesha byamuzanira amafaranga kuko atabura umukiriya wo kwishyiramo ndetse anatekereza ko yazayisigira abana be ikazabafasha atekereza ko amafaranga yashyiraho ngaho atazabapfuye ubusa yabitekerejeho iminsi itatu ku munsi wa kane afata icyemezo agura cya kibanza kubera iki kuko yakomeje kubitekerezaho gutekereza kuri cya kibanza bitewe n'uburyo yakibonye n'ahantu kiri byatumye afata umwanzuro ukomeye wo kuba yagura icyo kibanza urundi rugero n'urw'umukobwa wasuwe n'abandi bakobwa babiri biganaga mu mashuri yisumbuye ariko bari bararangije baratandukanye bakuru buzima bari inshuti kera noneho buri wese bahuye bongiye guhura babiri bari basuye umwe bavuga uko ubuzima bwabo basigaye babamo bumeze abo babiri bari baje gusura uwa gatatu bari baragize amahirwe biga za kaminuza ndetse babasha no kubona akazi keza bagira byinshi bigezaho noneho wa wundi we wari wasuwe ntari yaragize amahirwe gukomeza kaminuza yarangije amashuri yisumbuye gusa ahita abona akazi iwabo arakora kandi bakigana uwo ngo utarabashe kujya muri kaminuza yabarushaga ubwenge ariko ntiyabashe gukomeza ndetse n'ubuzima bwe bwite ntibwabaye bwiza nk'ubw'abandi bituma akomeza gutekereza kuri we uko ameze uko abandi bateye imbere baravuga icyongereza cyinshi neza badategwa baratwara amamodoka barasirimutse mu yandi magambo ariko we akomeza kwibona nk'udafite icyamaze arababara akomeza kujya bitekerezaho kugeza ubwo yageze aho yiheba ndetse atangira kwiyanga no kumva nta cyamaze kubona koko nari ndi umuhanga ndushaka ubwenge bariya bagira amahirwe yo gukomeza za university ariko ko njyewe nabonye amahirwe kujya muri university mbere ubushobozi sinayijyamo mpita nshaka akazi wacu nguma mu rwego rwa rudi rwo hasi kuburyo utuhagararanye utamenya ko nize akomeza kwitekerezaho cyane kandi akomeza kwitekerezaho agigereranye na babandi bituma yiheba byatewe n'iki n'intekerezo yakomeje kugira akomeza kwigereranya na babandi bituma umukobwa yiheba ubuzima bwe buba bubi urundi rugero n'urw'umukobwa wari ubanye neza na musaza we umunsi umwe baza gutongana barashwana ku buryo mushiki we atongeye kuvugisha musaza we ndetse no kugirana nawe umushyikirano byarahagaze yanga kwiyunga nawe pe kuko musaza we yari yaramukomerekeje umutima bikomeye amutera agahinda ndetse uko yamutekerezagaho mushiki we yumvaga babaye cyane umutima we ugatera cyane ndetse ngo akumva uburakari buramuzamukamo buramugurumaniramo ibyo bimenyetso rero abigaragaza iteka yatekereje kuri musaza we kubera ko yamutekerejeho wimva uburakari bumuzibiranyije ngo akumva umutima uratera umutwe ukamurya akabira icyuya akumva amerewe nabi arahindutse muri we kubera iki kubera intekerezo agize ziribana na musaza we bafitanye ikibazo izo ngero uko ari eshatu zose maze kubaha zirerekana imbaraga z'ibitekerezo ku myitwarire yacu cyangwa imyifatire yacu ese abo tumaze kureba ibyo bitwara uko batitwaye byari kugenda gute byanze bikunze ntibari kugira imyifatire imwe n'iyo bagaragaje ibi bishatse kukwereka iki ko buri wese ayoborwa n'intekerezo ze zishobora gutuma unezerwa zishobora gutuma ubabara zishobora no gutuma wiheba ibitekerezo bishobora gutuma umuntu adanirwa kwiyunga na mugenzi we ahubwo akamutura inabi intekerezo zishobora gutuma umuntu adakunda mugenzi we ahubwo akamwanga intekerezo zishobora gutuma umuntu atiha amahoro ngo anigirire icyizere ahubwo akicwa n'agahinda ibitekerezo bishobora gutuma utanezerwa ahubwo ukababara ibitekerezo bishobora gutuma ubura inseko nziza ku maso no gucya ku maso ahubwo ukarwara umutwe intekerezo zishobora gutuma ubura imbaraga zo gukora akazi ahubwo ukababara ukababara umugongo n'izindi ndwara zitandukanye muri rusange navuga ko mu ijambo rimwe intekerezo zishobora gutuma utamererwa neza mu mubiri wawe ukumva usimbukwa n'umutima ubira ibyuya mbese udafite amahoro utamerewe neza ubuzima tubamo uko buteye
ndetse n'amateka yacu bigira ingaruka ku ntekerezo zacu, maze intekerezo zikayobora imyitwarire yacu cyangwa imyifatire, ndetse nuko twifata imbere y'ibibazo runaka. Gerageza kureba uko uteye maze umenye uko ufasha intekerezo zawe. Ni byiza kumenya uko tuyobora intekerezo zacu, kuko hari byinshi bishobora kukurinda byakwangiriza ubuzima. Niba wifuza kutabana nabi n'umuryango wawe cyangwa inshuti zawe, wirinda kuba wabarakarira, ni byiza kumenya ibigutera uburakari, noneho ukamenya n'uko wakwitwara muri bwa burakari bwawe ku buryo butagutera intekerezo zakujyana habi cyangwa zagukoresha ibibi, ahubwo ukimenya, ukamenya buryo ki witwara kugira ngo bwa burakari bushire maze ubuzima bugakomeza. Reka nguhe urugero. Niba utonganye n'umuvandimwe cyangwa muramu wawe cyangwa muramukazi wawe, kuko mfasha urugero kuko nibo bakunda gutongana cyangwa kugirana amakimbirane cyane, nimba utonganye na muramu wawe cyangwa muramukazi wawe biragutera uburakari. Ushobora gutekereza ko uwo muramu wawe cyangwa muramukazi wawe ko ariko yabaye ko atajya ava ku izima, ukamwihorera ntibigutware umwanya ku buryo n'ikindi gihe hari cyo mutumvikanyeho cyangwa agashaka kuzana intonganya, wowe uhita wibwira ko nta mpamvu yo gutongana nawe cyangwa kumusubiza kuko uzi neza ko nta muti muzima uri buvemo. Ibyo rero bigahita bigufasha kutagumisha intekerezo zawe ku burakari, ukavuga uti umuntu ajya ava ku izima ni ko ateye, akunda kugira uburakari cyangwa abo twita bagira amahane. Iyo aje hari icyo mupfubiranyeho mutumvikanyeho, ugahita wishyira mutwe ko uriya muntu ni ko ateye, nta mpamvu yo kugira ngo mvuge amagambo menshi kuko nzi ko ntaho byatugeza. Biroje guhita umubwira uti mugenzi wanjye reka tubyihorere, ibyo mbwiye nabyumvise, urakoze kuko ntacyo twageraho. Bigahita birangiriraho. Icyo gihe bituma umutima wawe utongera, ntabwo ujya gutekereza kuri bya bibazo, kandi umutima wawe ugatuza, bityo bigatuma na za ntonganya zari kuvukamo zihita zihagarara. Mushobora kuba muri ku murongo kwa kundi abantu bajya nko kwa muganga, kuri banki se, cyangwa ahandi batanga serivisi zitandukanye, abantu bakajya ku murongo uko bagiye baza. Noneho hakaza umuntu muri ku murongo, mwese murategereje, umuntu akaza agaturuka inyuma agaca ku bantu bose agahita ashaka kwinjira imbere y'abantu bose. Akenshi abari ku murongo bashobora kugira amarangamutima arimo umujinya, ndetse rimwe na rimwe ukabagira intekerezo z'uko wa muntu wamukubita biramutse bibaye ngombwa, cyangwa ukamubaza impamvu anyura ku bantu atagiye ku murongo, cyangwa se ushobora kutarakara kuko ushobora kugira ibitekerezo by'uko uwo muntu ashobora kuba atari muzima, ashobora kuba atajijutse ngo amenye uko yifata. Ibyo bikaba byatuma intekerezo zawe zitaza n'amo bwa burakari cyangwa udashaka kwa kumutuka cyangwa kumukubita cyangwa kugira ikibi wamukorera, kuko uhita ushyira mu bitekerezo umuntu uje ntajye kuri gahunda abandi bariho, akaba arenze umurongo, akaba ageze hari imbere, ahari ni uko atajijutse, ni uko atazi gahunda zawe ukuntu zigenda. Ibyo bigatuma noneho mu bitekerezo byawe kwa kurakara kutazamo. Icyo gihe rero urumva ko iyo uramutse ugize intekerezo mbi zishobora gutuma ugira imyitwarire mibi, kandi wagira intekerezo nziza zikayobera imyitwarire yawe, bikanakurinda kubabara no kuremererwa n'ibibazo duhura nabyo byose mu buzima. Amarangamutima atari meza, ayo nakwita negative emotions, ashobora guhindurwa mu marangamutima meza, ayo twakwita positive emotion. Umujinya ushobora guhindurwamo kumva umuntu, understanding. Amahane akavamo kwakira umuntu uko ari, aho kugira ngo ugire amahane cyangwa we wa Rwanda cyangwa watongana n'umuntu, aho gushobora kuvuga uti uriya muntu wenda niko ubwenge bwe bungana n'icyo umutima w'umubwira, reka mwumva hari, biratuma ntabasha kurakara. Gutinya bishobora kuvamo kugira icyizere umuntu. Kutanyurwa bishobora kuvamo kwihangana. Ushobora kuba hari ikintu bagukoreye ntunyurwe, ariko ukavuga uti ubwo ntanyuzwe, aho ngo ntongane cyangwa mbe nakwitwara nabi, reka hari nihangane ntegereze wende ejo cyangwa ejo bundi byagira icyo bihindukaho. Agahinda ushobora kuvamo ibyishimo. Kubura icyo ufata cyangwa icyo ureka bishobora kuvamo gutuza cyangwa kwiha amahoro. Twarirushaho kukuremerera cyane, wishimye iteka guhishira, unywa muti ntuba na hato,
kwerera ni utangu uruhukiro niwe nzira niwe kuri niwe bugingo niwe mucyo ni ukizi nimbaza imitima ni utanga ihumure ribarida kama mahoro. Kugira intekerezo nziza bifasha mu bintu byinshi bitandukanye. Nk'uko abashakashatsi babishyize ahagaragara, intekerezo nziza zigira ingaruka nziza ku basirikare barinda umubiri. Urugero abo bashakashatsi bafashe ni ku macandwe y'umuntu, amacandwe tugira mu kanwa, abamo utunyabuzima tudufasha kuturinda indwara zifata mu kanwa. Utwo tunyabuzima rero tubamo ari twinshi, kandi tugafasha neza umuntu iyo yishimye kurusha iyo ababaye. Ni ukuvuga ngo ugiye ugira imitekerereze myiza ituma unezerwa, uba wongera ubwirinzi bw'indwara zishobora kugufata mu kanwa. Hari ubushakashatsi bwakozwe ku bantu bari barwaye kanseri y'urwagashya, abagiraga intekerezo nziza arizo nakwita positive mind, byatumye bishyira mu mutuzo maze ubudahangarwa bwo kubarinda buriyongera, ndetse ntibahitanwa na ya kanseri vuba. Ariko abatarabashije kugira intekerezo nziza ngo bishyire mu mutuzo usanga bahangayika, bityo bigatuma kanseri ikwirakwira mu mubiri vuba. Kuko kubafite kanseri iyo ahangayitse cyangwa iyo atameze neza, kuvuga afite stress cyangwa ahangayika, icyo gihe bituma ya kanseri ikwirakwira mu mubiri vuba vuba. Ariko iyo yishyize mu mutuzo bituma kanseri itirukanka gukwirakwira mu mubiri, ndetse bikaba byamubasha kumwongerera igihe cyo kubaho. Nanone bo bashakashatsi bakoze ubushakashatsi bwabo ku bijyanye no kurama, babukorera ku basheshe akanguhe bashyizwe mu mazu abafasha mu zabukuru nk'uko mu bihugu byo hanze babigenza. Noneho basanga ababaho banezerewe bafite intekerezo nziza barama kuruta ababaho bafite intekerezo mbi. Bityo rero kugira intekerezo nziza basanga bituma umuntu arama igihe kirekire, kuko bimurinda guhangayika, bigatuma atanatinya urupfu, akabaho atekanye. Abo bashakashatsi barongeye bakora ubushakashatsi bwabo ku bantu babazwe indwara zikomeye, cyane cyane ababazwe imitima. Basanga abafite intekerezo nziza bareba ubuzima bwabo nk'ubufite agaciro, bakiruka vuba, bakoroherwa vuba, kuko baba bashaka kubaho ngo ubuzima bukomeze. Bituma badahangayika, bakagerageza kugira icyo bashyira mu nda barya, bakagerageza gukora amasiporo no gukurikiza inama za muganga uko yazibabwiye, abo bakira vuba. Naho abafite intekerezo zitari nziza babona ko ubuzima bubarangiriyeho, bakumva ko nta mpamvu yo gukurikiza inama za muganga, ko n'ubundi barimo kurushywa n'ubusa, abo ngabo usanga batashyiramo imbaraga ngo bakire, bigatuma batoroherwa vuba. Ndetse no ku bijyanye n'ubuzima muri rusange, abantu babona imbere yabo ari heza, abo twita optimist, abo ngabo bakunda no kugira intekerezo nziza, bigatuma bagira ibyiringiro by'ejo hazaza. Ariko abantu babona ko imbere yabo ari habi, ko nta cyiza cyahaboneka, abo ngabo usanga nta n'imishinga bakora, ntibashaka no kwiteza imbere, bityo imbere yabo ntibahategure, bityo ugasanga bahura n'ibibazo by'imibereho. Ukeneye kugira intekerezo nziza kuri wowe ubwawe, ukamenya ibyo ushoboye ndetse n'ibyo udashoboye, kuko nta muntu ushobora ibintu byose, ariko ibyo udashoboye wikwicira urubanza, kuko hari n'ibindi ushoboye. Niyo mpamvu tugomba kubaho twuzuzanya, kugira ngo ibyo ushoboye bifashe abandi, nanjye ibyo ntashoboye mbibone mu babishoboye. Ugomba no kumenya ko hari ibyo ushobora kwiga ukamenya n'ibyo udashobora kwiga, bityo bigatuma wiyakira ukuri, ukamenya ko hari impano nyinshi kandi nziza ziri muri wowe ushobora kugaragariza abandi. Ibi bituma utagira intekerezo zigutesha agaciro, zikumvisha ko ntacyo umaze. Ukeneye kugira intekerezo nziza ku hashize hawe, nubwo ntacyo wahakoraho, nubwo haba harimo ibihe bitabaye byiza kuri wowe, ariko nubwo kwitirira ibibazo urimo ubu ngubu ngo byitirire ahashize hawe. Ibyo bituma utavahuri kuba utekereza ko kuba utameze neza
ari ahashize hawe hatagenze neza. Ibyo bigatuma umuntu asa nk'utinze ahashize, ntarebe ko ubuzima bwakomeje, ko nawe yahindutse, ko hari icyo ashobora kugeraho. Ibyo rero bigusaba kudatinda aho hashize hawe, kuko nta n'icyo wahakoraho, nta n'icyo bimaze rero kuhaguma, uretse kuguca intege no gutuma igira intekerezo zitari nziza. Ibyiza ugomba kwibuka ahashize hawe, ibibi ukabimenya, kuko ntabwo bishobora kuva mu mutwe, ndetse ntunabitindeho, ahubwo ukarebamo ibyiza by'ahashize hawe, ndetse ukabifatiraho isomo rigufasha kubaho mu ndagihe, ni ukuvuga igihe turimo ubu ngubu. Ukeneye kugira intekerezo nziza z'ahazaza. Imyitwarire yawe y'ubu ngubu ishobora kugira ingaruka z'ejo hazaza hawe. Iyo uhatekereza ari heza, bituma ukora kugira ngo uzahagire heza. Ariko iyo uhatekereza ari nta kigenda cyangwa ntunahabone, bituma ucika n'intege zo kuhategura. Ukeneye kugira intekerezo nziza z'abakuzengurutse, ndetse n'aho uba, nubwo abo mubana cyangwa muhura bose atari ko ari beza, ariko hari ibyiza bafite. Igihe kinini tureba bitagenda ku bandi, ariko ntitwite ku byiza bafite. Ni byiza kureba n'ibyiza umuntu afite, bikagufasha kudaha agaciro ibibi, bityo bigufasha kutamutekerezaho nabi. Kandi nk'uko Abanyarwanda bavuga ngo umwana yiha ingobyi, ni byiza ko niba ushaka kubahwa, niba ushaka guhabwa agaciro no gutekerezwaho neza n'abandi, nawe ari byo ubanza gukora. Niwubaha abo mubana ukabaha agaciro, nta kabuza bazagutekerezaho neza, kandi uzabana nabo mu mahoro, kandi nunezererwa n'ahakuzengurutse uzishimira kuhaba, ndetse ugire intekerezo nziza kuzahabonera n'imigisha. Amahoro no kunyurwa bitangwa na Yesu w'ijuru, umutima umwiyegurira awutsika mu ibyiringiro, ibitubabaza n'urupfu kwa Yesu ntibigira imbaraga. Niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, niwe mucyo, nibukizi nibaza imitima. Niwe utanga ihumure, ribaridakama amahoro. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya gatandatu, umurongo wa 45, haravuga ngo umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwiza bwo mu mutima we, n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi, kuko ibyuzuye umutima ari byo akanwa kavuga. Nawe rero iga gutanga ibyiza, ariko uzabishobozwa no kugira intekerezo nziza. Ni ukuvuga kandi natangiriye mbabwira yuko intekerezo zacu iyo zibaye nziza zigira ingaruka ku myitwarire n'imyifatire yacu. Icyo gihe imyifatire yacu nayo igaragara ko ari myiza. Ni ukuvuga ngo akari ku mutima niko gasesekara ku munwa. Ibitekerezo cyangwa intekerezo ntabwo ari igisubizo cy'ibibazo byose. Kugira intekerezo nziza bituma ubuzima bwo mu mutwe bugenda neza, umuntu akabasha kugera ku byo yiyemeje, imishinga ye akayigeraho ku buryo bworoshye. Ariko rero wo nkurikiye kunyakira amajwi yawe, ntutekereze ko intekerezo nziza ari igisubizo cy'ibibazo byose. Hari ibihe umuntu ashobora kunyuramo bikomeye, nko kubura uwo wakundaga, kubura umutungo wawe mu buryo bw'ibiza, n'ibindi bitandukanye bishobora kugutera icyo nakwita shock. Ibyo byose iyo bigezemo bigusaba kugira amarangamutima ajyanye n'ibyo bihe, ukagira agahinda. Ariko iyo ufite intekerezo nziza bigufasha kudaheranwa n'agahinda, ahubwo ukongera gutekereza ku buzima bw'ejo hazaza bugakomeza. Ariko iyo udafite intekerezo nziza, ubura kwihangana, ndetse n'icyizere cy'ejo hazaza kikabura, ubwo ugaheranwa n'agahinda, kakaba kazavamo uburwayi bwo kwiheba gukabije, cyangwa ibyo twakwita mu ndimi z'amahanga depression. Mu bihe nk'ibyo rero dukeneye gutegereza, kuko burya ngo igihe gikemura byinshi, kandi tukagira kwizera, kuko tuzi ko Imana ishobora byose,
Iyo wizera Imana rero igushoboza kugira intekerezo nziza zituma ubasha gukomeza ubuzima. Intwaro nta yindi, gusenga no kwizera Imana biduha amahoro yo mu mutima, bityo umuntu akabasha kuba muri ubu buzima atavunitse cyangwa adahangayitse. Intekerezo zawe kugira ngo zibe nziza nuko ugomba gusenga ugasaba Imana kubigushoboza, kandi ugasoma amagambo yayo kugira ngo akwereke uko ukwiye kugenda, nk'uko Umwami Salomo abitangamo inama mu gitabo cy'Imigani gice cya 14 umurongo wa 22. Haravuga ngo, mbese abagambirira ibibi ntibaba bayobye, ariko abagambirira ibyiza bazabona imbabazi n'umurava. Iyo amapfa yacanye Yesu akubera izo kwifuka, mu mivumbi n'imiraba niwe rutare guvugamo, tumwegereze imitima ayivomere urukundo rwe. Niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, niwe mucyo, niwe ukiza intimbazi imitima. Niwe utanga ihumure, ribara indakama amahoro. Niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, niwe mucyo, niwe ukiza intimbazi imitima. Niwe utanga ihumure, ribara indakama amahoro. Ikiganiro cyacu gihagarariye aha naho ubutaha. Wari kumwe na Gata Ruhangara. Dusenge. Data mwami wacu, nongeye kugushimira ubuntu bwawe bubana natwe, icyubahiro kibi cyawe. Mana, mperetse umwana wawe unkurikiye kunyakira amajwi ye, ngo umuhe intekerezo nziza, bityo ajye agambirira ibyiza bitume akora neza, maze nawe ujye umuha umugisha iteka ryose. Mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.